YAKA yandiye amafaranga ariko do reka nongere mbashimire nongere mbekaze mwe mukomeza gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV umunsi ku munsi. Nshimira wakoze subscribe ndetse nawe turayikora, reka ngushimire. Mu minsi ishize murabizi YAKA yakoze ubukwe bugenda neza, arasaba arakwa ajya mu rusengero. Ubu ndakeka wowe na madamu we bameranye neza, ariko mbere na mbere story kuntu yari imeze, uyu mukobwa mubona hano imbere yari afitanye ubukwe na YAKA, invitation zenda gusohoka. Uyu mukobwa nawe bamwita Sandrine, yatabaye YAKA amukorera ibintu byose, ariko ubu ngubu zahinduye imirishyo, ubu yabaye umubencere. Sandrine, umeze neza? ntago ari cyane. Harabura iki? Ntukabaza amenyo nko kureba umuntu. Erega mwana wimbwira nabi, jya ucisha muna na seke, erega zero ni nyinshi. Sha man mbabarira, bino ntago biba byoroshye wowe kuzana imiteto. Ariko Sandrine, reka wenda reka nkubaze twiganirire, ukibona ko YAKA yakoze ubukwe byagenze ute? Watekereje iki? So nyine ubundi ngewe nta nubwo nashaka ko mugaruka kuri message y'ibintu by'ubukwe bwa YAKA, ko byarambabaje ndatuza, narimaje no kubyikuramo, sinzi impamvu mukomeza kubigarukaho. Gusa wenda reka nkunyuriremo gake uko byagenze. Ku mugoroba kwa gatandatu nibwo nagiye kurambona batangiye kunyohereza amafoto y'ubukwe ari kumwe na Keza. Nyine byarantunguye, ko urabizi ko ubwo duheruka ngaha kuri kamera twavuze ko tugiye kubereka ama invitation, kandi koko twe twayakoresheje, kuko natwe twayiguhaye, twe twayiguhaye, Asiye twayimuhaye, Vidi twayimuhaye. Ubwo nyine abo ngabo nabo mbashije kuvuga nyine bazwi, nawe uzi ko twazibahaye. Noneho abantu badutwereye rwose baduha amafaranga, nanjye barayama kuri telefone YAKA bamushyiraho hayi. None icyambabaje muri ibyo ikinara n'agahinda ni ukuntu YAKA yahindukiye akampamagara akambwira ati, yamamagaye ku wa 4 arambwira ati baguhaye amafaranga angahe kuri telefone ufite angahe nyine. Urumva nyine n'ay'intwerano nyine abantu bagiye baduha kuri telefone. Ndamubwira ati mfitayo, arambwira ati nanjye mfitayo ngayo. Ahita ambwira ati mfite n'inyamwoherereza kuri telefone ngo agiye mu mujyi gushaka ibikoresho, kuko namwizeraga nk'umuntu tugiye kubana, numva ko nta kibazo. Jama arangije amafaranga maje kuyamwoherereza, ahindukira kuyakora mu bukwe na Keza mwana. Kibaza ariko ubuteka mutwe nk'ubwo ngubwo. YAKA yandiye amafaranga ariko do bizagenda ute? Wallahi mwe mukomeza kungarura mu bintu byahise, ni namwe mutuma ndakara, kuko mba maje kubyibagiza mwenza mwabigarura nkumva umujinya uragarutse. Sha sinzi kabisa. None mwijoro ry'uko YAKA akora ubukwe mwari mwaganira iki, mwari mwapanze iki? Kurumva yanyatse amafaranga ambwira ko agiye mu mujyi kuzana ibikoresho, twe twumva ko ubukwe buzaba nyine, twe twaranabuteguye twaranapanze naho buzabera. Tukurumva twakomeje kuganira nyine tuvuga ukuntu dukundana nyine, nawe barabizi imitima y'abantu nyine bafite ubukwe b'ikuntu baba bateretana. Nibyo twari twibereye murumva. Njye natunga no kubona amafoto ya YAKA. Njye rero nyibona nagize ngo ni bya filime bisanzwe. Ngurwa no kubona interview bakoze bavuga ngo ari mu kwezi kwa buki. Reka tuve kuri YAKA. Keza we noneho umufata gute? Ubu ngubu uri kumufata gute? Uteganya gukora iki kuri Keza? Keza ni indyarya. Ni indyarya mbi. Kuko uri ku munsi yaricara ngaha na YAKA yicara nanjye nicaye hariya. Ambwira ati ngo ndabashyigikiye mu bukwe bwanyu, ngo nzabatwerera. Naho ingegera yabivugaga izi neza yuko bafite ubukwe mu minsi iri imbere, bashaka no kundira amafaranga. Bari intwerano badutwerereye, batuma abantu bakomeza kuntuka bavuga ngo ndagira ngo ndi umubeshi, ngo twarabatumiye mu bukwe ngo amafaranga yabo turayariye. Ntarigeze menya nuko yagiye, ari akaba yari akajya kwakora mu bukwe n'undi mugabo. Ese ugereranyije we na YAKA byibura ko yajyaga avuga ngo muha avance, uri kwicuza kuri avance wamuhaye? Byibura uteganya ko wamuhaye nka avance nk'inshuro zingahe none akaba zigenda? Ibyo tubyihorere, ibyo bya avance tubireke, ko iryo ni ibanga ryacu. Ntabwo ibyo ngibyo byubaka nabwo nabyo bituma umuntu abana n'undi. Noneho urigaruye? Nimba byarabaye nimba bitanabaye ntibyabaye nyine, iryo ni ibanga ryacu. Ese ubundi byarabaga neza gutya biri se? Neza ufite icyo kibazo, nakubwiye ko bitigeze biba. Mara tunabyihorere, njye nimba nanababaye.
umuriro uratse uyu muriro ndaza kuwuzimya gute banyarwanda. Sandrine wenda reka nkubaze byibura nyuma yuko yakakoze ubukwe byibura mwigeze muvugana cyangwa muganira. Yanshyize blacklist umva igihe ujoro munyimara kubona ibintu by'ubukwe n'ibiki byari byabaye naramuhamagaye numva ntabwo iri gucamo mpamagaye na Sandrine yanga gucamo gusa ntabwo muzi cyanshimishije nuko n'abantu ubwo barabagaye ariko ni gute ubukwe burimo abantu bane nduzi ko ari bane kuko nta n'abatumirwa bari bahari bakuze ubukwe bwa kigegera mwana kuko bari bazi ko bari intwererano z'abandi numva banatinye no gutumira abantu nese ni gute ari gutumira abantu kandi azi neza ko ari njyewe twakoranye inuzo invitation man njyewe ngegera ziragwira cyakoze bazagira urugo ruhire cyo kora. Sandrine namuhuriye mu muhanda byagenda ute? Sije kumubwira ati warakoze guhemuka nyine ese ubu ntamukorera iki nta kintu mfite namukorera gusa Imana yo mwijwe zamwihanira gusa nyine buri ikintu cyo gukora mpana agaciro nyuma aho ngaho kuri umuntu ataronye ubwo ntago bari uwawe Imana yarebye ibona koko yakatankwiriye yona akwiriye keza nyine ubwo nababo nanjye ubwo Imana izamo wanje. None reka ngira akantu nkubaza twicaye aha Sandrine yaravugaga ati gutanga avance hari igihe ushobora guha umuntu avance akakugendana. Ubu noneho wowe isomo wakuyemo kuba YAKA waramwizeye ukamuhiye avance n'ibiceri bya kabiri none ubisomo wakuyemo byibura ushobora guhereza abandi niri YAKA ibyo bya avance ndatunabivuyeho kuko buriya umuntu ujya kumuha bitewe n'urukundo n'ukuntu mubanye cyangwa bitewe n'ukuntu mwiyumvamo wenda twaba twarabikoze tutarabikoze ibyo ni ibyacu ariko reka mvuge ngo niyo twaba twarabikoze ntabwo twaba twarabikoze nka avance naba narabikoze nk'umuntu mukunda bisanzwe ibyo ntabwo nigeze mbitinda nubwo nigeze mbigenderaho nimba barabikoze cyangwa batarabikoze ibyo ntabwo bindeba twebwe ibyo ni ibyacu nyine sibyo niyo twari kuba twabikora twari kuko nyine ko dukundana nyine bisanzwe cyangwa duteganya ku bana gusa wenda ikintu nagiraho inama abantu wenda bo hanze basanzwe nk'umukobwa ikintu namubwira navuga ati burya ntugajye upfa kwizera umuntu wese ubonye ntimukizerane bose mubonye ko burya umuntu wese udusekera ntabwo ariko badukunda umuntu wese uza kuvuga ngo ndagukunda ntabwo ariko bagukunda hari akantu nabonye baravuga ngo umuntu wese kuvuga ngo I love you ntabwo ariko bagukunda hari n'ubu uri kukwigiraho icyongereza ibyo birumvikana niyo mpamvu nkubwira nti rero ibyo by'amavance n'ibiki ushatse ntiwajya ubikora uvuga ngo nta avance ndi gutanga ko sometimes bishobora kuzarangira n'ubundi mutabanye kandi aramuhaga uvuga ngo ni sheri wanjye ngo ni ibiki njye niyo nama nagira abantu nyine barimo barankurikira rwose mwihangane nimba mufite n'abantu babakunda mukundana niyo mwabaha mujye muvuga ati nyine muhaye nyine nk'umuntu nkunda ariko nta by'ikiguzi kuko ntabwo ubuzi neza nimba ariwe muzabana cyangwa mutazabana Imana niyo igena mushobora gukundana imyaka hafi 5 ariko ugasanga ubanye n'umuntu mwakundanye amezi 2 ntabwo rero biba byoroshye na YAKA twakundanye igihe kiri none yarancitse ubwo nyine nanjye wasanga hari undi uzaza wiboga unarenze YAKA urumva rero imiryango yawe yabyakiriye gute byagenze gute bamaze kubona YAKA akoze ubukwe n'undi mukobwa kandi warababwiye imiryango yuko ufite ubukwe kandi n'imfite soza rasohotse kandi n'abantu mu rugo ni abantu bakuze nabo ni abantu bareba kure kandi ni ibintu ntago njye nyine byabibayeho amastori menshi y'abantu rwose bafite ibibazo nk'ibyanjye rero urumva ikintu cyabaye nk'icyo utagize kwiyakira wanasara urumva rero njye nagizemo ikintu cyo kwihangana mu rugo nabo baranyihanganisha barabyakiriye barambwira tuzabona undi rwose urabasanga atari uwawe uri mu mubare w'abakobwa babenze barambenze ariko iyo ntekereje neza mba mbona YAKA n'undi atari uwanjye aramukunda nyine twaranakundanaga ariko we nyine yari wa Sandrine nyine yari uwanjye rwose yari uwa Keza byibura Dakwini mwigize muvugana Dakwini nta nubwo njye muzi Dakwini ntabwo muzi mwese muri abaki Dakwini sindamubona nyine gutya amaso ku maso mubona nyine gutyo mu interview bavuga ngo nawe ngo nyine mubona gutyo nta interview nimwe nakorana nawe ntabwo ndanahura nawe ubwo nyine nawe duhuje ibibazo kuko urumva nimba ari umuke wanjye akaba atarabanye na YAKA yakakibana na Keza urumva nawe nyine YAKA mukinana mu butumwa bugufi wagaragaye ejo bundi uvuga yuko ugiye gusohoka mu butumwa bugufi ugiye kubivamo nimba YAKA atagushubije amafaranga yawe icyo kibazo cyo kimeze gute YAKA rwose amafaranga yo ntayajyane ko n'ubundi nta amafaranga burya icyambere gikomeye n'ubuzima bw'umuntu igihe cyose ukiriho ugomba gushaka amafaranga n'ubundi amafaranga nubwo amafaranga umuntu aba ashaka yose ayabona sibyo amafaranga yatwaye ntago ari menshi cyane ku buryo ntazashaka andi
kuko aho ngeze ahangaha rwose yaka nimba ari n'ubukwe nashaka azavuga ati ngiye nsubiyemo ubukwe mukorere ubundi mutwerere n'ibintu byose abikore muha amafaranga arenzeho ayo yatwaye amafaranga ntabwo ariyo nshingiyeho cyatumye nyemba ko nazongera gusubira mu butumwa bugufi man ngiye kureba umuntu wampemukiye guhora muri impande yanjye birangora cyane njye nahisemo kuvuga ngo ngiye nzasezera ubutumwa bugufi kugira ngo nazongera kubona Sandrine nande na Yaka none bazisha bandi imbere mo baragenda basomana bagira gute agashiri hanagira njye nyine nanze nyine komeza kwibabariza umutima nzakora ibindi ariko sinzasubira mu butumwa bugufi nimba nari ngombwa urakoze cyane.